Munyemerere dusubize n'aba bantu barambaje ngo se ari gute wahagarika video zamamaza kuri telefone yawe. Muri iyi video ngiye gukora ku buryo wahagarika video zamamaza kuri telefone yawe, maze video zamamaza kuri application zo muri telefone ugahita uzihagarika, maze telefone ukabasha kuyikoresha mu buryo bwuzuye, nta kintu na gitoya kikwitambitse. Tudasize mu byinshi, reka nkore ku byo bikorwamo. Ariko nyabona mbere kugira ngo dukomeze, liking video, ufore ubutaraforinga, ufite n'ikindi kintu ushaka kumenya cyanyunganizi, ubisigaho muri comment, ndahita nkusubiza. Kugira ngo ubihagarike rero, nta kintu uzakora, uzafungura application yawe ya setting. Dore ngiyo, uzayifungura. Ukimara kuyifunguza, uzahita ukora muri network and internet, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora muri private DNS, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzasanga biri ahangaha, nta kintu uzahita ukora, uzahita ushyira ahangaha uduflèche, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita wandikamo aya magambo nguku nguku. Ukimara kubyandika nguku, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka save nguku nguku. Iyo ubikoze nguku nguku, uba uhagaritse video zamamaza kuri telefone yawe. Bigerageze kuri telefone yawe, nibiramuka bikunze uza kuza muri comment umbwire niba byakunze. Ikindi kandi, niba bidakunda kuri telefone, uza kuza muri comment umbwire niba bitakunze, umbwire na telefone ukoresha. Ikindi kandi, nibagirwe no kufollowinga.